Akarere ka Nyagatare ni kamwe mu turere turindwi tugize Intara y'Iburasirazuba, akaba ari akarere kazwiho ubuhinzi n'ubworozi. Umujyi wa Nyagatare ukaba ari umwe mu mijyi yunganira Umujyi wa Kigali, akaba ari umujyi ufite umuvuduko mu iterambere bigizwemo uruhare n'imisoro n'amahoro. Umusoro ni ishingiro ry'iterambere. Hari byinshi byakozwe kuva mu mwaka wa 2019 kugera mu mwaka wa 2021 bivuye mu misoro. Hakozwe imihanda, indi iragurwa. Aha twavuga umuhanda Nyagatare Ryabega, ukaba ugeze ku kigero cya 20%. Hakozwe kandi umuhanda wa Nyagatare Rukomo, ukaba ugeze ku kigero cya 83%, ndetse n'indi mihanda ya kaburimbo yubatswe mu mujyi wa Nyagatare. Hubatswe kandi ruhurura ku bitaro bya Nyagatare, ndetse hanubakwa imesero rigezweho rifasha abarwayi n'abakozi mu isuku. Hano habaga haretse amazi menshi menshi cyane, ariko ubona ari nko mu gishanga, biteye ubwoba. Ari iyi ruhurura, ari ririya mesero, byaradufashije cyane ku ruhande rw'abarwayi. Bafite aho bamesera, bafite aho banika. Urabona nabyo ko ari ibintu bisa neza nyine, bifite isuku. Mu guteza imbere imibereho myiza y'abaturage, hubatswe inzu ebyiri, aho inzu imwe ibamo imiryango ine. Hubakwa ikibuti cyororerwamo inkoko ndetse n'ishuri ry'incuke mu mudugudu w'icyitegererezo wa Kinihira. Hubatswe uruganda rutunganya umusaruro ukomoka ku buhinzi bw'ibigori rwa Nyagatare. Hubatswe ibiro by'umurenge wa Rukomo, dore ko bahoze bakorera ahantu hagayitse. Abaturage ba Mimuri bahoranaga ibihombo kubera kutagira isoko. Hari kubaka isoko rizabakura muri ibyo bihombo. Ku giti cyanjye, isoko nirimara kuza, ndateganya ko nanjye nzashakamo ikibanza nkarikoreramo, kuko nyine rije ari igisubizo nyine ku bantu bose. Ukoze neza nashimwe, ukora nabi nagawe. Ubuyobozi bw'akarere burasaba iki abasora? Ni ukubashimira, ariko mbabwira ngo nibakomereze aho ngaho. Kwishyura imisoro bituma tubona amazi, kwishyura imisoro bituma tubona amashanyarazi, kwishyura imisoro bituma twubaka amashuri, kwishyura imisoro bituma twubaka amavuriro. Hari ibyo dushobora gukora birenze ibyo. Mu bufatanye bw'abaturage na Rwanda Revenue Authority, twiyubakire igihugu dutanga imisoro n'amahoro.